Honorine akomeje kutavuga rumwe na Karemera ku myitwarire ye nk'umugore utwite. Hagati aho, mu gihe Petero yitegura gusubira ku ishuri, ababyeyi be baramusaba gukura amasomo mu mateka yanyuranyemo na Mutesi. Ni urunana. Warebye icyo iyo nka murebwa ye? Petero ntiyari amaze kuyiha ubwatsi aka kanya? Oya rwose, nimwongere muyihe. Ongere wihe sha Pete, ongere uyiheye. Ko nari maze kwitegura se, ubu siniyanduzara? Uragiye se? Ii, ibintu byose nari maze kubitunganya, ubu nari rwose. Ahubwo igisigaye ni ukubasezera. Nuko nukugenda amahoro sha. Uzagira amanota meza rwose sha, uzagira amanota meza. Ni ukuri papa. Hanyuma se imirima ya Patrick usize idahinze Pete? Ubwo ntushaka kudusiga mu makimbirane yawe na bagenzi bawe? Aha. Ariko nta kibazo mfitanye na Patrick. Muragifitanye Pete, muragifitanye. None se ntiyaguhaye umurima ngo ugomba guhinga kugira ngo ube umushizemo ideni umwishyure mbese? Nanjye nibyo navugaga. Uriya muhungu ntazaze kumvugaho ubusa ngo aje kunyuza nta kintu yampaye. Nta kintu twumvikanye rwose. Erega mwigira ubwoba, ibibazo byanjye na Patrick narabikemuye rwose. Wabikemuye ute? Ubu se amabavu mubona mu ntoki zanjye nayo gufata ikaramu mama? Oya Pete, ahantu wambwiye yaguhaye guhinga nahanyuze mu kanya mbona ntihahinze. Nyine sinahamaze hose, ariko hasigara ukuntu twabyumvikanye, ubu nta kibazo mfitanye nawe. Niba cyangwa mushidikanya mumbwire mbaye nimero ze mumuhamagaye mumwibarize. Oya ntacyo ndinda kumubaza. Niba mwarabikemeye ibyo ni byiza rwose. Nta kibazo. Amabavu yo ubu yataka kuko ari meza cyane rwose. Azajya kwibuza ko cyakujyanye ku ishuri, hari ukwiga atari ukujya mu gakungu. Urwo ni urwibutso. Aha. Dore nanjye numva ngo iyo ngiyo za kaminuza haba abakobwa b'ibizungerezi, ntugenda ukabura kwiga ugasubira muri ako gakungu kururu n'abakobwa birakureba. Ibyo ni akazi ke. Aho mwene munyakaza mugejeje ntahazi. Ubu ntaho ubona. Ayiwe we. Ahubwo se ko yagize amahirwe akamutera inda gusa. Iyo haba hariyongereyeho no kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nka sida, ubu ngubu abariye. Uri kumva ingaruka zo kwishora mu mibonano mpuzabitsina ukiri muto ya Pete? Arababyumva. Uri kumva ingaruka zo kujya mu busambanyi? Ni ukuri ndi kuzumva papa. Kandi noneho si no kuzumva gusa kuko naniboneyeho. Ibi bihe ndi kunyuramo byambereye isomo rikomeye ntakura mu yindi kaminuza iyo ariyo yose ku isi. Honori, hejuru y'umwana wanjye utwite, umenye ko ntakwemerera kwikura ibyo ushaka byose. Ugomba gukurikiza inama wahawe n'abaganga, nta kindi. Ariko se ko numva wubatse ku baganga, abaganga n'Imana ngo baramenya ibintu byose. Ngomba kububakaho di, kuko batubwiye ko inda ya mbere yavuyemo kubera uburangare bwacu bwo kutisuzumisha no kutubahiriza inama zose batugira. Kuri uyu rero nta kosa ngomba gukora. Iyo wari uzi ko nibyo ndi gukora byose rero ndi kugira ngo nzabyare umwana kandi muzima. Ibiki urimo gukora? Kurwara ntiwivuze? Ngiye igitekerezo cyane cyo kujya kwa nyogokunda gikomeje. Nimbona amaze kubyara neza nzagaruka. Ntabwo nabikwemerera. Urambuza ariko se kujya iwacu kubera iki Kareme? Ubwo se ukazabaho ute kandi utwite? Uko nzabaho kose. Honori, ibuka icyo batubwiye ku mirire y'umugore utwite. Batubwiye ko umugore utwite agomba kurya ibikomoka ku matungo nk'amagi, amata, amafi, indagara, inyama n'ibindi. Urumva? Urumva nugenda nzabona uko mbiguhahira. Ubwo urashaka kunyurira ngo nyogokuru ntazabasha kubimbonera, kandi baratubwiye ko ibikomoka ku matungo bitagombera ubwinshi. Ntiby'amakere biraboneka. Nzabwira nyogokuru ajya ntekera amafunguro arimo indagara, ubundi nyina ngurire n'amata. Ariko wibuke ko abaganga batubwiye ko umwana bakeneye kuba hafi y'ababyeyi be bombi kuva akiri mu nda kugeza avutse. None se navuka sinzamukuzanira nyine ukajya umuterura mugakina uko bishaka kose. Ariko urumva ko igihe cyo kumuririmbira no kumucira utugana akiri mu nda kizaba cyararangiye. Umuntu Sonori, Karame, tugiye kwa mama tukamusaba imbabazi twahombye. Ahubwo se tumwihoreye akibana natwe tukibana nk'uko abishaka twahombye. Kirahari, uriya ni mama, niwe nyirakuru w'abana bacu. Kumwihunza no kumugendera kure bituma akeka ko tumwita umurozi, kandi mu by'ukuri mama ntaroga. Ubwo rero urumva tuzagenda tukamwikubita imbere imitwe tukayicurika ngo mutubabarire banyakugira Imana. Ubu urandangije Patri. Hari ahasigaye se gutya Stefa? Hanyuma si ibyanwa kutabyogoshe kandi ari byo binzengereza. Nashaka kwisomera agasosi nkumva byantanze mu isorori. Kandi ubona nabugucongeye neza. Dere ku mpande nahogoshe, ubundi hano imbere rwose ndaburinganiza neza. Kuraho sha, kuraho umwanda. Siko ibivuna muheto mbyogosha mu cyumweru kimwe, ikindi bikaba byakuze nanone. Ubu mbumareho neza neza usigara umeze nka Kagabo. Maraho sha, maraho rwose. Ahubwo uhita ubwira Nadine ashyushye twatuza twogesha mu mutwe, urangiza ahita anyuzana itahira hakiri kare. Nta kibazo rwose, ndakwegereza Stefa, amazi ashyushye arahari. Reka nta bitoki by'ikigabo nshaka mu mutwe wanjye. Bwira Nadine abe ari we unkarabya numve twa dutoki twe. Nadine se ndamubwira je Stefa? Ntabwo yakoze se? Mwese ntabwo uzi ko Nadine yigendeye? Bandoga rwaje kare. Ntabyo namenye pe. Yagiye se sha? Yagiye ryari se ko atambwiye? Yahunze wa mugabo baguze wa murima wawe kuko yendaga kumwica. Amwica se amuziza iki? Yamwakaga ibyangombwa byawo ngo bajye guhinduza, kandi Nadine ntabyo afite. Yamwaka n'amafaranga ye ngo agumane umurima we, nayo Nadine akayabura. Afatira umwanzuro wo kwigendera. None se yagiye? Ubu nahamenye koko Stefa ko yagiye ntawe abwiye, na Nyesi ari Anyesi bikaba byaramuyobeye. None se umwana wanjye nawe yaramujyanye cyangwa hari ahantu yamusize? Gusa umwana muto kuri yirumva yamusiga Stefa, yaramujyanye. Ye? Nta soni agatinyuka akanjyanira umwana atambwiye koko, ntambwire aho amujyanye. Ubwo se urumva ibyo bintu byumvikana? None se ko bikubaje kandi narabonaga n'ubundi utamwitaho Stefa. Ubundi wajyaga umufasha iki? Ebyo byihorere ntabyo uzisha. Urumva? Umwana w'umuntu aba ari umwana we. Ushobora kumara igihe ntacyo umuha, ariko ukamureba nyine ukumva urishimye. Kurya se wananirwa no kumugurira igi rimwe cyangwa guha nyina indagara za 500 ngo amwongere mu byo amuha? Sha byihorere ntabyo uzi, ntabwo uzi uko nari mbanye na Nadine. Urumva? Gusa uko byasa kose ngomba kumushakisha nkamenya aho yanjyaniye umwana. Ahubwo se ndacyagera nimero ze za telefone ra? Aha nta kundi nyine, ubwo reka twiganirire ibindi ari nabyo byatuzanye tuza kugusura. Murashaka kuganira iki se kandi no mu ruzira? Ariko ibyo ni ibiki uvuga mama? Hano nta murozi rwose uhari, kuko sindoga, nturoga na Honorine ntaroga. Hanyuma se ko mperuka ndi umurozi Kabombo, mwaje kubunkuraho ryarira? Niko nyiramuko, watinyutse ute koko kuza mu rugo rw'umurozi? Nta murozi nzi njyewe. Nudacunga neza rero urabukandagira cyangwa ubutambuke bugukuriremo inda. Mama ni ukuri rwose hangana ibyo ngibyo bireke, wumve ko twaje aha ngaha tugukeneye ngo tuganire nk'abana baganira n'umubyeyi. Kuva ryari se mumenye ko ndi umubyeyi ra? Kuva dusamye inda ya mbere tukabigira ibanga ikavamo, twahinduye imitekerereze n'imikorere, tubona ko rwose muri Nyarurembo nta wundi muntu mukuru uhari dufite watuba hafi nk'abana bakiri bato. Ubundi musamye ya kabiri mubihisha umurozi ngo atazabarogera umwana. Ariko ye mama ni ukuri rwose ntabwo twabigushe ku bushake, kubera kubyuka njya ku cyuma, Honorine nawe inda yamuguye nabi, nta kigendagenda, kandi nawe ukaba utakigera rwose iwacu, twabuze umwanya wo kubikubwira. Mbese ubwo kuvuga uti Imana yaduhaye umugisha twasamye indi nda, ni ijambo rikomeye cyane risaba kubanza kwitegura ukabona amasaha 10 yo kubimenyesha. Nanjye niyo mpamvu mvuga ko twaje kugusaba imbabazi nk'umubyeyi wacu, kuko twarakosheje rwose. Muje gusaba imbabazi da? Ubuse murasaba imbabazi umurozi ngo azabamarire iki Kareme? Ibyo bintu by'uburozi rwose ntihongere kubivuga mama, kuko ntawavuze kuroga. Naho ibyo kudufasha byo ni byinshi, kuko urugendo rwo gutwita ntiba rworoshye, cyane cyane nk'umuntu nka Honorine ubu twese bwa mbere. Honorine wose ni wowe umuvugira, we nta munwa afite, cyangwa nuko we yumva atasaba imbabazi umurozikazi? Nese kushaka kurira mute? None se urumva bishimishije koko Pete? Urutwa niwe utaza kunsezera. Ntabwo nekugera ntagusezeye by'umwihariko ngo nanagushimire mute. Unshimira iki? Gushimire ko wamfashije kwishyura Patrick nkaba ntandukanye nawe amahoro. Iyo utampariye amafaranga rwose ntabwo mba nsubiye ku ishuri igihe. Nagombaga kubikora kuko cyari igisebo kuri wowe nanjye kubona umusheri wanjye wiga muri kaminuza yirirwa ahingira imishike y'abaturage. Ni ukuri warakoze cyane, sinzi uko nabona uko nzabikwitura. Gukomeza kunkunda byonyine birahagije Pete. Ubundi navuga ngo uzige neza nubwo ngiye norewe na fistile. Nshatse ko ntacyo nayikoraho, iyo nari umuganga nzi kuyivura nari narayikuvuye kera cyane. Hari ubwo nkeka ko wari ukubeshya n'abo baganga bayivura batabaho. Ubwo se abaganga bataba ku kigo nderabuzima ntibabe ku bitaro by'akarere, ubwo abo baganga baba he koko? Oya ngo babaho ni ukuri da, ahubwo ikibazo ni uko usanga inzobere zabyigiye atari nyinshi. Wowe uzakomeze ukurikirane amahirwe atazaza akagucika. Nzabikurikirana ne Pete. Urabona nzajya nirirwa kwa muganga uko bwije uko bugiye, nagiye kubaza aho randevu yanjye igeze n'uyu munuko. Uzajya wihangana ugiye mute, cyangwa uzajya ubaza Nonsiyata nk'umujyanama w'ubuzima ntiyabiyoberwa. Sha Festire we, umwanzi wese arakakurwara. Ubu nanjye sha nakabaye mfunze ibikapu ngiye kwiga muri universite. Ariko ni ukuri ntugakunde kuvuga ibintu byo kwiga kaminuza turi kumwe mute, kuko iyo ubivuze ngiyeyo wowe waravuyemo, numva hari ikintu ku mutima kimbwira ngo warahemutse. Pete si wowe wahemutse, ni njyewe wihemukiye. Iyo nemera ngo turyamane turi bato cyangwa nanabyemera nkibuka agakingirizo, simba narahuye n'ibi bibazo byose. Twese twabigizemo uruhare mute, kuko nanjye ako gakingirizo sinakibutse. Iyo icyo kintu cya kaminuza rwose cyumbabarire ntukakigarukeho kuko birambabaza cyane. Nanjye rero birambabaza iyo mbonye abandi bana twiganaga basubiye ku ishuri, mpita nibuka ko nakabaye niga nishimye nkabo nta kibazo mfite. Jya wihagarara wumve ko byose bigishoboka mute, ntawumenya icyo ejo hahatse. Wabona nyuma yo kubaga uzakira ugasubira no kwiga. Nibe nawe urankomeza niyo waba umbeshya, ariko bintera ikinya cy'akanya gato. Oya ni ukuri ntabwo mba nkubeshya ngo ngutere ikinyamute, ahubwo ibyo mba nkubwira ni ukuri. Nta gitangaza ko ejo rwose wasubira kwiga ukarangiza ukigira isuka ukagira n'abavandimwe bawe. Pete, ngusabe ikintu kimwe. Niba ari icyo mfite cyangwa nshoboye nkinsabe ndakiguha mute. Nubwo mfite iyi Festire nkaba nakiri Mutesi mwiganaga mu mashuri, ariko uzambare nugera ku ishuri ugahurayo n'abakobwa b'abasirimu njya numva biga muri za kaminuza. Ntuzanyibagirwe ngo nsimbuze undi musheri. Sibyo Pete? Uretse gufunga manza ngo gato Patrick. Urambabara uzagaruka ejo ko bwije nta wundi mukira nakira pe. Umura nakane gato yewe ntabwo ngutinze. Ese ni wowe? Ni njyewe nyine. Simbona sabwo nta n'umusatsi ufite. Nyine usanga ikiri mu kazi bari kunshongera ubwanwa. Ariko nta kibazo nzagaruka ejo bundi n'ubundi kwiyogoshesha sibyo yari binzanye hanini. Hano se ko nta kindi dukuretse gutunganya imisatsi waruje gukora iki? Narinje kukubaza amakuru cya kigore mukorana ngo ni Nadine mwana. Narakibuze burundu. Nadine se wamukuraho ko abantu bose bamubuze. Nta muntu n'umwe muri Nyarurembo uza hano Nadine aherereye. Ariko se nawe ntaho uzi Patiri? Ni impamo y'Imana ntaho nzi rwose. Mwana ko nabonaga muhora mupanga diru, urashaka kumbwira ko kugeza uyu munsi ataraguhamagara ngo akubwire ahantu aherereye? Ni ukuri ntabwo nahamenya pe. Ntibishoboka. Rwose ndagura akantu ariko umbwira ahantu Nadine aherereye. Umva Patrick urabizi nkunda inoti. Ndaziguha. Ariko niyo wampa miliyoni ngo nkubwire ahantu Nadine aherereye ntabwo nahamenya pe. None se nta nubwo mujya muvugana kuri telefone? Telefone ye sibaho ko nayo yayikuyeho. Yayikuyeho ariko ngiye kuko muramuhamagara buri kanya, hari igihe ngira amahirwe nkumva iciyemo. Hanyuma se bamubaza aho ari cyangwa ko azabona amafaranga yakakubwira ngo iki? Yehorera sha. Mubaza se yayitabye ahubwo. Nongerageje gukoresha indi nimero atazi, sinzi ikimubwira ko ari njye umushaka ntayifate. Biragaragara ko ugiye gushya rero. Nako warahiye byarangiye. Indushya. Indushya. Hayenya. None ko mwaguza adahari ngo aguhe ibyangombwa by'ubutaka byerekana ko ari ubwe koko n'amafaranga wamuhaye akaba yarayacikanye, urumva udahiye. Shanjye undeke Patrick. Ari amafaranga yaramvunye mani sinayahomba ngo aribwe n'umugingo utazi ko nayakoreye. Ubuze icyo ngiye gukora? Ugiye gukora iki? Ejo kare ndatangira nubake mu isambu yanjye ntiteye ko nta byangombwa byayo mfite. Ikizaho nzanga umuti ngiye umwana w'umusaza munyampama. Iki cyemezo kizamuhira. Wowe wamugiriye ihe nama? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha.